hari ikibazo dufite muri Congo Itil Yes. imaze kumungwa abantu benshi bita ideoloji kwanga abantu mu buryo abantu bifuza ko abo bantu niba beho ndibaza mu buryo ari na bene wacu bandi b'abakongomani bamaze nawo kugira iyo ideoloji yo kubona ko abantu batagomba kuguma niye strategi iteganije muri Congo iti kugira ngo iyo ideoloji iyo ngenga bitekerezo biranduke burundu mu buryo kuri Congo iti abantu bazabeho bafite amahoro. Iyo ni ikibazo cya mbere. Ikibazo cya kabiri bijyanye na SADC ari General Major Muwabisi Diakopu baravuga ko niwe yabaye cyagiye bagwanaga M23 muri 2012 na 2013 kandi objectif ya force d'intervention ya MONUSCO iyoboye nawo general yari kueradika FDLR tous les groupes armés babiyongeyemo na M23 ariko icyo twabonye nuko bibasiye M23 izindi groupes armés bakaba baziretse none uwo general niwe basubije niye mpamvu Afrique du Sud yamugiriye icyizere irongerera musubiza nuko yakoze neza nuko bashimye ibyo yakoze kandi atabaye juste niyo kibazo cyange merci ndeko nangai na sepeli ubajije ibibazo biri byiza très important bisaba by'ubwenge ubaje ati se ko hari abantu bagize ideologie de haine comment AFC shashwa kulita bo d'abord njye ntabwo ndi umuyobozi wa AFC njye ndi analiste ariko peut-être twabagira inama arega ibintu bya ideoloji y'urwango c'est pas seulement au Congo hari no ku isi abayahudi bagira urwango birahari hari abantu bamaze iminsi batwika les emblèmes za Israeli n'ibiki tusa hari umuntu ushobora kubwira ngo Israeli ubu ngubu akakubwira ati ni shitani des choses comme ça buri gihugu cyose kigira urwango ni sentiment iba mu mitima y'abantu ariko hari ibintu bijya birugabanya par exemple je vais parler plus particulièrement ku muri Congo ibibazo buri urwango muri Congo ni intwaro leta cyane ikoresha bya ni ya politique de diviser pour régner mu maspecie yatambutse twavuze ko ka Mobutu yarabikoresheje meme ka Savubu dans son gouvernement muri ibintu yapfuye na Lumumba comme son premier ministre byari bibazo by'urwango entre abakongo et les kasayen surtout que ntuza Lumumba il venait de Sankuru bumva ko les gens de Sankuru ni bauta tu vois les gars bauta sont des étrangers ne sont pas du royaume Congo donc ibintu nk'ibyo ngibyo Mobutu aje il a essayé un peu ngo tata bomoko mama bomoko mokolo nzibo se moko a imposa akantu kameme dans son premier mandat de mandat yashoboye kugira ngo Zaire abantu babe d'unité de 70 jusqu'à 81 après l'objectif 80 imaze kweshuwa c'est là où yatangiye kugira imbaraga nkeya ibintu by'inzangano bitangira kuza muri 90 Tshisekedi le père arabizamura grave biza none no gufata intera Laurent Désiré Kabila je abikoresha comme arme et son fils aza kuyikora none Félix nuje gushyiraho n'umupfundikizo de alimenter la haine ariko ibyo byose iyo habaye ubutegetsi bufite imbaraga là je paraphrase toujours le Rwanda kibita kwire li passe à la télévision akaba ati banyamulenge sont déjà à éliminer sont des serpents sont de quoi akajya hari agasuza president bagafatanya foto nta muntu muhanye undi se utazabikora ariko iyabikora
bitakwira bakamushira hariya bakaza n'abasirikare b'abanyamurenge ati ewa mumurase bien ni mwebwe duhaye mission yo kumuexecuta bakamuexecuta uko babikeneye ninde wari kuzahaguruka akazana urwo rwango rundi donc si réellement habaye igihugu kizana un état de droit ibibazo by'urwango bizaba biranye ikindi cya kabiri kizana urwango c'est le fait de ne pas partager les ressources batu bako mu mpyaka mu crise noneho bakabizana ko ni affaire a bakumva ko ariho bakwihemurira ubukene bwabo kubizana mu rwangano des choses comme ça donc si y'a un état de droit responsable hakaba hari justice hakaba hari partage équitable des ressources hakaba hari l'autorité de l'état ibibazo by'urwangano c'est très simple bishobora guhagarara ntibizongere kuboneka deuxième question zanye ba sida fra général fra général abantu bafite n'abantu Kabila yagurishije juste umuyaga dans l'affaire de la neutralisation de M23. Le M23 n'a pas été neutralisé dans l'opération ya FIB. Nta muntu n'uwo akuzanira ati ahantu ya operation barwanye na M23 ntaho bayinesha. M23 hamaze kuba soit barwana hari ya Gatare Kibumba non ça c'est faux archifo aho twese twari duhari j'étais à Goma urumva nta ntambara yahabaye niyo yavuze ati boye la biso mutu wana wabeta ba M23 na 2013 ni Kinshasa yamusabye ntawe nubwo ari Afrique du Sud donc pour dire ni bien yama sensationnel kubera bababwiye ko FIB niyo yanesheje M23 na M23 imaze gufata Goma Mamadou yari ari he FIB yari ari he iri kira kibazo Kabila yagikemurishije corruption akoresha amafaranga akoresha communauté internationale M23 iretira imaze kwiretira bazi nyuma ngo noneho bayitsinze me iyo ntuzi yo théorie c'est faux et archi faux il n'y a pas une guerre entre les M23 et les FIB c'est faux et archi faux no ni cyuka bagurishije gusa donc ni Kinshasa yamusabye par la sensation ati boye la biso moto na 2013 me uyu général ntacyo yakoze d'ailleurs n'abantu bamuzi bavuga ngo ni fake ni kenyeje ne fera absolument rien donc c'est un peu ça ni c'est juste du vent que Kinshasa a vendu na on ha ta musi d'Afrique wa nesheje M23 muri 2013 tawe kuko nta naho wanyereka intambara ho yabereye entre M23 na FIB ntaho yabereye c'est le M23 qui s'est retiré c'est le accord yari yabaye entre la communauté internationale na Kinshasa donc c'est du sensationnel ba c'est du sensationnel Baganisa Salem Musala. Voilà, yes. Merci Ndeko. Bon, très bien. Koze nunganireho gatoya. Iki niki nyuma bakomeje gukwirakwiza mu baturage ba Kongo. Cyane cyane iki ngiki cy'aba South Africa n'abatanzania. Nukuri ntabwo bigeze barwana. Ndi umuhamya wo kubihamya ababizi barabizi. Yuko kwebwe twari rete ntago twarwanye nabo merci beaucoup rwose ibyo ni bizwi yes kuri iki cya Mamadou Ndala njyewe chef wanjye iriya force ya Mamadou Ndala niyo yari afite igihe ba bodwe banyuraga hari yabagiye mu ishyamba force yari afite yarabakurikiye yigumuye niyo bamuhaye aba uwa mbere no kumwirukanka ahungira mu isake yirukanka ibyo uvuze ukubyumva rero yes yari force intervention rapide ariko yari yanamaze no kunanirwa kuko gakufa kimara kuyita yahise icikamo kabiri nayo voila yes ubwo rero ni ikinyoma bagiye barabeshya bamubara nk'intwari no nabonye na filme documentaire bakoze intera gahinda kuko bakongomani bizerera mu binyoma gusa nta kuri nuko nakumwe bajya bagira iyo babwiye ntabwo bajya bemera ukuri bumva kuri gukora propaganda ariko ntabwo bari bafite ingabo za Mamadou Ndala zaza
zikarasa ye mu 2023 zikaturasa zikatuvana ibunagana zikatuvana icyanzu zikatujyana zikatwambutsa ubugande nk'ibishoka kwari tumaze kubarenza umupaka bageze ubugande barongera basubira muri Kongo ibyo nibizwe none se bagarutse ute kudukubita noneho ngo tube twacitse intege impossible no niki ni sensationnel bagurishije gusa ni nayo mpamvu banamwishe bamaze kumwica n'aba escort be barabica n'abashoferi be kyo batazavuga ukuru ku bintu byagenze exactly gose general mukutu ni wari ufite iyo mission yo kumwelimina we na mundosi birazwi ya no trebya Claude abyumve neza ni ikinyoma bakwirakwije ariko siko kuri piste ngo nkavugeho gatoya kubyo waruvuze merci beaucoup très bien yes ndagira ngo noneho mereze ni cherries no jp waje kare bavuze nzira vumera ko nta mwumvise yamanu yakaboko akagasuzuguro k'uyu mwana w'umuhungu ni hello ziravumere yahinduye izina yitwa ngo niba new generation ntagenda ariko nkeneye ikibazo cye nahita kibaza aka kanya yes urabona ndi bubaze n'uyu mwana w'umuhungu mbangamiye none nureba nabi ndaguta ibishanga oya ndaguproteja humura mundekere aranyiwe cyangwa ariko ndamusigara namureke twese tumaze mu bigire bigufi Zdravumera, comment ça va? Ça va bien, mon frère. Nishimye kukumva, nashatse cyane kukuvugisha ndakubura, ariko baza trebye tuganire. Nta nubwo mfite ibibazo byinshi mu minsi, juste kugushimira. Merci beaucoup. Ibindi bibazo bagiye babimbariza bakoze cyane. Yego. Gusa uzagendagira ngo usaba utuntu tumwe hanyuma nimanukire muhira atajya kunti bishanga. Ntabwo uti bishanga mwana wa mama ibarese. Oya no kuganira. Tiyama protection baza. Muhire ntiyabitinyuka ndabizi. Umuntu ujya umuhohotera ko ari Master P gusa se. Nabaragukunda cyane ariko burya ngo bajye babwira umwana ngo atukuwo yanga agatukuwo akunda buriya bari yamvuze ni uko nzi ko ari inshuti zanjye vraiment wakoze kuduha umwanya uhagije yego uganira n'aba bantu bari aha aba bavandimwe baba bakumvaga positivement n'abakumva negativement imana ibafashe nabo bazahinduke ariko kandi ndashima ko nabo bumvishe kuko hari aho nabonye benshi kuko ejo cyangwa ejo bundi na bibiliya irabivuga neza uzi ukuri nta kuvuge kuzamubera icyaha igikuru ni uko bazisanga aho bisanze ariko hari uko bumvishe cyangwa hari uko babwiwe icyo ni kimwe nshima ko wafashe umwanya uhagije ugerageza gusobanurira abantu detaye zishoboka wenda nsoza nako nako gusaba kuko ibibazo navuze ko ibyo nagiye nibaza nari bubaze nagiye ngira amahirwe yo kumva ababimbariza we mu bisubizo utanga bikaba ngombwa ko nsubirizwamo ibyo nibazaga ngiye kongera kubibaza byaba ari ukwirepeta nanyuzwe gusa nagira ngo nisabire ko wagira mesaje ugenera abakurikiye sinshaka kuvuga abifuza uko ngisobanura nagira ngo nsabe gusa kugira mesaje wagenera abo reka mbivuge muri ubu buryo mesaje wagenera uvuka wese kuri uriya mugabane ubwo si umugabane wa Afurika se n'umugabane wa Congo muri rusange ni umugabane nyujijemo umurongo mpereye hejuru hariya ku gikuta barambitse icyo yakabaye asabwa
wenda yacyumva atanacyumva ariko icyo yakabaye asabwa sinzi niba nabashije kumvikana très bien nakumvise cyane merci beaucoup urakoze cyane ubundi reka tujye gufollowingana ibindi wa mugani wari warambuze nandi narakubuze ibindi tuzajya tubikemurira ku ruhande merci beaucoup très bien message nayishyira muri uyu mugani nubwo ntazi imigani cyane bajya bavuga ngo icyo dupfana kiruta icyo dupfa hari n'undi mugani uba muringara ndaza kusobanura kamanze nawe uvuga muringara bajya bavuga ngo soso bakataye mutu libata seka abosa na kenzungu ya lobi ezaya ye uravuga ngo inkoko ngo bayicikase ijosi wibatarira seka ngo ryibagirwa ko icyungu cy'ejo ari icyaryo hari abantu bagize ibibazo abandi barabaseka bumva ko bo bitabareba bibagirwa ko umunsi w'ejo ari bo bizageraho ibyo bintu ubu byarabaye pour dire message natanga ibibaye kuri mugenzi wawe hari abanyarwanda bacu n'undi mugani ngo inkoni ikubise mukeba ngo yirenze urugo kuko ejo nawe izakugira ute izagukubita message ni icyo dupfana kiruta icyo dupfa abantu bashyira intwaro hasi z'inzangano zo kumva ngo twebwe turaba intambara ubihagaze nyitangira navuze ko ubumena c'est le bloc ouest contre le bloc est idashaka kwizagaruka ku butegetsi kubera impamvu navuze yuko Tshisekedi yagize agahinda ko kubura ubutegetsi muri 97 kubera FDL yaje Bemba agira agahinda ko kubura ubutegetsi 2006 anajarahe kubera abaswahili 2011 Tshisekedi yongera agahinda kuri ubutegetsi none bamaze kububona bazi ko aduye nimero M menace le muswahili phone nta nubwo menakiri rwandophone w'umunyamurenge donc ni message ya mobilisation générale ibyo twapfaga twese tubirambike hasi wumvaga ko umunyamurenge ari aduyiwe wumvaga ko umututsi wo muri nora ari aduyiwe wumvaga ko umusha ari aduyiwe wumvaga ko muhema ari aduyiwe ibyo bintu kubishyira hasi faire un front commun de libération uzakora libération ntabwo ari umufaransa uzaza kulibera so umunyamerika so mu rusiya ni twebwe twenyine tuzi libera sous l'emprise de l'ennemi ni sel message umuntu wese wumvaga ko hari umuntu ari aduyiwe muri est abishyire hasi cyana se ndeba ruba bangala cyana se twese turebe aduyi duhangane nawe asiye ibyo dupfana biruta ibyo dupfa c'est le seul message que moi je peux donner buri muntu wese yumve ko buri muntu wese ari concerné ibyo twapfaga tubishyire hasi twese turebe juste le ouest duhangane n'abatanganye natwe tubaneshe kugira ngo tubone liberation yacu full stop